Matayo 11:18 haravuga ngo: "Nimunsange mwese abarushye n'abaremerewe, nanjye nzabaruhura." Mbasigiye amahoro, amahoro yanjye niyo mbahaye. Matayo 14:27. Yeremiya 30:17: "Nzagusana ibikomere, nzagukiza indwara zawe, uko niko Uwiteka avuga." Zaburi 147:3 haravuga ngo: "Akiza imitima imenetse, agapfuka ibikomere." Okay. Hari ukuntu umugabo n'umugore babana. Yego. Bakabyara nyine, bakagira urugo. Yego. Bataragiye mu murenge. Yego. Batarakoze na dote gusaba no Yego. Abo bantu mujya mubabona? Yego. Hari n'ukuntu basaba mu nkurikire, ikibazo ni iki kitagutsinda, n'ikigutsinda ntabwo ya gahunda twavuze ujya muri. Ehe, ntabwo wabinkora. Ibyo byihoreye papa. Hari n'ukuntu umukobwa bamusaba nawe bakamukwa nyine, akagenda akaba umudamu. Yego. Abo bantu babiri nababwiye bafite ibyo bice bingahe? Bibiri. Iyo bagiye kubakwa, bakundi nyine bavuga ngo runaka ngo bamukoye inka, ngo mana we, ngo nziza si. Yego. Babakwa inka zitwa ngwiki? Kuko ntabwo bakobwa inka zitwa amazina amwe, umwe ni umugore undi ni umukobwa. Iyo bagiye kubakwa babakwa inka zifite ayahe mazina? Umukobwa ni uwishingiye, noneho umugore ni uwashyingiwe. Yego. Yego. Nabisobanura. Nuko. Wenda niba nk'uyu ari umukobwa, si urugero? Yego. Tukaba Nta bukwe, nta doti, ntaki. Tukazababwira ngo yewe, ngo ubu turi kumwe nyine, ibintu biri aho. Yego. Ariko hari n'undi bakutera amatete nyine w'umukobwa, bakaza noneho nyine uwishingiye n'utarishingiye iyo bageze, kuko bose hari igihe kigera bakajya bakaza bakamusaba, nubwo ari umugore, ntimujya mubibona, n'umukobwa bakamusaba, bose ntibabasaba. Noneho ndagira ngo mbabaze, inka zitangwa mu gihe cy'isabwa zitwa guki ku mukobwa, zitwa guki ku muhungu? Kuko ntabwo zijya zibuza amazina. Aho niho mugiye kunsobanurira, musobanurira kuri Nziza TV Show, Nziza TV Show, hi. Ariko hari igihe n'umuntu yishingira ntibamuhe inka, ntibamuhe iki, ku buryo banajya mu murenge, umugabo bashakanye ariko batarakoze ubukwe cyangwa ibyo byose, nta nka bamuha, bakajya mu bukwe, bakajya mu murenge bagasinya gusa. Ariko abo bashyingiwe nyine, ababyeyi bahari, bagakora ubukwe, sha ndumva babaha nk'ishyo, wenda amashyo, ishyo. Ishyo ni izina ry'inka cyane, inka nyinshi. Wasanga nyine hari umugabo uba ari umukire akamuha ishyo, inka nyinshi, ariko uwo utarashyingiwe ngo ajye mu bukwe we nta nka abona, ntaki ntaki, nta muntu unyoboza. Njye ndi kumva ku muhungu twabyita ibirongoranwa, noneho ku mukobwa izo nka nyine tukavuga ko ari iki, mana we, tukabyita inkwano, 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 inkwano. Ndashinye, ndashinye. Bogo zashize mu Rwanda we. Mbese njye ibintu usana n'ibyawe. Bavuze ku ruhande rw'umuhungu n'urw'umukobwa. Za njye ndi kumva inka baha umugore bayita nyiransibura. Cyakaba ari nyiransibuzwa ku ruhande rw'umukobwa. Bayita cyangwa igikobwa kobwa. Inyambo ku mukobwa. Umugore ni igikobwa kobwa. Nawe kanivugira umukobwa. Umugore niwe baha inyambo. Noneho umukobwa? Umukobwa bakamuha Ngiye ku mukobwa ndumva se baba bazita kamikazira. Ko cyabananiye. Umugore bamuha inka yitwa Mugisha. Ya. Ko hariya hari umuntu yihishe utuje yatubwiye ngabo tubwire. Inka baha umugore wishingiye bazita inyambo. Ehe. Noneho izo baha umukobwa iyo bagiye guka umukobwa inka batanga ni amasine. Amasine ni amaki? Ni inka. Ni inka. Inka z'amasine ni inka. Ni inka zimeze ute? Bari mabwiye mwunganiye hari ibintu mubazanya namwe ubwanyu mutabasha kubisubiza. Ubwo warumva tubizi nyine ni inka nkuko twavuze twumva inyambo twumva iki, ubwo nyine nuko nguko bibayeho. Ariko nanjye uko mbyumva nyine wa mugore umwe ubwishingiye inka ndikumva mama ari swarinikira Michel ko ari inyambo, none wa mukobwa kuko ibintu byinshi ari ibintu byinshi bituruka ku muhungu, ubwo natambyita inkwano njye byarangiye. Inkwano ndi kuvuga inka wenda bawe umukobwa nazita inkwano. Sinumva. Uzi nanjye kanemeranye na Shema. Wenda umugore bamuha inyambo, none umukobwa wishingiwe bamuha imfizi. Okay, ubwo ngiye noneho nabe nanjye nunganiye Ngabo. Nanjye ndi ku ruhande rwa Ngabo. Shuku nagiye icyo atubwira. Nanjye ubwo ndi kumva umugore nyambo, ubwo umukobwa bagishingira ako kanya niwe bayinyambo. Bagishingira ako kanya. Cyatunaniye. Nge ndumva rero inka bahereza umugore ari nyiransibura, none iyo bahereza umukobwa ari inyambo. Reka nanjye mbabwire icyanjye. Umukobwa inka bamuha bazita indongoranwa. Nindi ramvuguruza. Nge ndumva inka baha umugore ari inyamibwa. Inyamibwa. Umukobwa ushatse ako kanya niwe baha inka bita inyambo. None cya kigore cyagenda mumedite murahita nta muntu ubibwiye. Tumedite turirimbe muhitemo icyo dukora. Umugore we barabizimuhaye kera ubwo bamuha agashaje mutabare. Shema dusengere kugira ngo bamuha akanyana. Shema enda tunatera agakorasi. Shema dusengere turirimbire sampe. Data Shema senga. Shema senga reka. Mani senga. Ngamureke rero twitera agakorasi nimba gusenga byabananiye. Nkubitira ijini Imana, nkubitira ijini Imana, sinzirire guhera, sinzirire guhera, nkubitira ijini Imana, nkubitira ijini Imana, sinzirire guhera, sinzirire guhera, nkubitira ijini Imana, nkubitira ijini Imana, sinzirire guhera, sinzirire ijini Imana, nkubitira ijini Imana, sinzirire guhera, sinzirire guhera. Mw'ijuru iwacu ziraka, mw'ijuru iwacu zirakamwa, mw'ijuru iwacu ziraka, mw'ijuru iwacu ziraka, amata y'umwuka wera, amata y'umwuka wera, niyo tunywa tukajya, niyo tuma tujya ku rugamba. Mw'ijuru iwacu ziraka, mw'ijuru iwacu ziraka, amata y'umwuka wera, niyo tuma tujya ku rugamba, niyo tuma tujya n'intsinzi, tugataha n'intsinzi, tugataha n'intsinzi, tugataha n'intsinzi, intsinzi turayitanye. None ndumva mwese mwabimenye, njye nakimenye. Umugore ahabwa inyambo, umukobwa ahabwa imfizi. Nuko kuko aya inka y'ingore. Inka Igihe turariha ryatumaga tutabimenya. Inka y'ingore, harya inka y'ingore si ikama. Aha, umugore washatse we bamuha inka ikamwa. No, wa wundi we nanywa bamuha inka ariko idakamwa kubera ko ingabo bamuha umugabo w'inka, nako ingabo nka bamuha ingabo nka. Ikimasa ni ibiki? Imfizi. Ubundi tubanze dushakishe amoko. Dusacinga amoko y'inka. Tubanze ahubwo dutekereze amoko y'inka. Ubundi icya mbere twese byatunaniye dutegereze igisubizo. Watubwira iki? Ariko nanjye reka nkubwire icyo cyane. Wa mugore wishingiye inka abona bamuha, si twazita ngo ikira. Yego we tuzisanzwe zita ngo iki? Harimo amafaranga, inka, kugabirwa inzu. Inka zisanzwe zita ari inkakazi, hari n'inka y'ikimasa. Ambo ubwo ni imfizi n'ikimasa. Imfizi, igishashi ni imfizi. Njye uko mbyumva rero, inka bahereza umugore bayita mukashayote, iyo bahereza umugabo shayotekazi, umugore, umukobwa. Murakoze. Washatse nako basabye asanzwe afite abana ko babakwera, nyine kuba babakwera bakabaha inka. Yes. Ese bamukwa inka zitwa umukobwa we bamukwa izitwa abagore ni ibikobwa kobwa ibishasha. Umukobwa bamukwa inyambo. Umwe bamukwa inyambo, undi nta na kimwe bamukwa. Umukobwa bamukwa amafaranga. Umukobwa uba ushatse bamukwa inyambo, none uwo mugore washatse imbere kubera baramuhaye imbere inyambo, bamuha agashashi gatoya, bamuha akanyana gatoya mbese kakazakora. Umukobwa ugiye gushaka atari yabyara bamukwa inyambo, ariko umugore se usanzwe ufite abana reka bamukwa ibiceri. Mana urazi umuntu ugikora, njye nimba ari ukubera, njye nimba ari ukubera umukobwa bamukwa inyambo nk'uko shukuru yabivuze, ariko umugore ko nyine we aba yaratakaje ya maraso amwe y'itoto, kuko aba yarabyaye bamukwa inyana. Kuko inyana kuko ni gatoya, kuko inyana ni ntoya, bamuha inyana imwe, ariko wa mukobwa inka imwe nk'inyambi imwe, ahubwo wa mugore kwa kuntu aba yarabyaye abana bakeneye amata n'iki, bakamuha ishyo. Ngiye niko mbyumva. Uwaba yaratakaje ubusugi kubera nyine ari we aba afite abana, sibyo? Umugore afite abana baratakaje ubusugi, arayakeneye, wenda abantu banatwite ntawamenya, n'umwana urimo ndakeneye amata, rero urumva niwe uba ukeneye inka nyinshi, we bamuhishe. None wa mukobwa n'undi we kuko aba yarishingiye nyine ari nko kumwikiza, kuko n'undi aba yarabarumbuye byararangiye, bakamuha inyambo imwe, umva nta n'inyana bongeyeho imwe, umva igikoma se uwo muntu uvuze igikoma ninde? Se ibibazo igikoma se inka bakama igikoma, iyo nka mwayibonye? Mwambabariye bakareka kundwaza. Twavuze iki gisubizo? Ndunganira Michel. Mwavuze iki gisubizo? Umukobwa ugishyingirwa. Uvuze igisubizo? Ninde ubivuze? Ninde ubivuze so? I don't know. We don't know. Arabuze karakanyuzeho. Mwavuze ko igisubizo ari iki? Kirabakubise neza. Oya, ntago kidukubise. Twatsinze. Shani njyewe. Arabona bya bindi. Hapo ni kutati, aka kamoja. Ni njyewe watsoka. Okay, tubanza tugire Mureke twivugire kino gisubizo ati umukobwa ubu ngubu bagishaka kumva bamuha ya nka bita inyambo. Noneho wa wundi washatse kubera aba yaranabyaye abana kumva bakamuha ishyo ry'inyambo kubera abakeneye n'amata yo guha abana. Wa mugore umwe warabyaye bamuha intuza ndabyitikira bamuha ikimasa. Noneho wa mukobwa umwe bari gukwa muri uwo mwanya bo bakamuha inyambo. Nuko ndi kubyumva. Cyamani mwatubwiye igisubizo njye ndi kumwe no kurira hari nashonje. MC Musinga watubwiye Musinga Misango igisoresore MC Misango. Tugendane neza. Yeah. Igisubizo. Yego. Nabi cyangwa neza. Oya, so ubwo wabinkora. Uwatsinze kwanza. I don't know. 1 2 3 4 uriya ntiyatsinze bora namubonye. Ibiraha. Yeah. Okay. Mbishinda shukura avuze. Rata twibwirire. Ibiraho uwumva vuba. Ikibazo mwabazwaga cyabananiye. Yego. Twafeirinze saa 11. Igisubizo cyabananiye kwe. Yego. Ako dukomeze tugerageze unari ukiguyeho. Ariko uziko Okay, let's start. Inyambo ni umukobwa. Yeah. Sabye iwabo babakwa inka zitwa ngo iki? Inyambo. Sabye iwabo babakwa inka zitwa ngo iki? Umukobwa basabye n'umugore basabye. Ntabwo nari nabyumviye. Umukobwa basabye bamuha inyambo. Umugore basabye bamuha ibicwa. Ubwo ibicwa ni amafaranga. Muri make. Ibicwa iserenge zubu. Ni amagambo y'ubu nyine ni amagambo ya marine. Ni imvugo z'imihanda. Natwe tuba twarakuye mu muhanda. Abantu b'abasitari. Ni shere. Baby wambonye. Baby wambonye. Ndashaka hano mind. Aha. Michelle yabuze reka uyu munsi umva niwe ugiye kutubwira wenyine. Michelle tubwire. Nyamara igisubizo. Igisubizo kiragira iti tubanze tumedite. 1 2 3 let's go. Kiraje kigeze Nyabugogo. Kirakase kuri skoro kigeze ku giti cy'inyoni. Mu nzovu. Bibungo. Ku misumari. Bibungo. Oriyoni. Bariyeri. Nyabyondo. Ku ngofero. Irutonde ku kagari cyageze. Ninde utaki? Ukimenye? Nakimenye. Kitubwire. Inyambo kumva. Inyambo. Jewe yego ntago ngiye gusubiza igisubizo ariko ngiye kubakubita akantu kari bubashyuye. Twagiye sakwe. Umuntu ufite mikoro ninde? Twagiye. Nagutera icyo utazi utabonye. Ubuto bwa so na nyoko. Nta wundi ufite ikindi akandi gasakuzo se. Sakwe. Soma. Gikandagira kiguhe nyoko. Ninde wagisubiza? Hari ugifitera. Ngicyo. Umusumari. Igisasu. Sakwe sakwe. Soma. Mfite akazu gato ariko gakwirwamo abantu 100. Ihangana aka ni akazu. Sakwe sakwe. Na oya ntabwo. Bize. Mfite akazu gatoya kako gakwirwamo abantu 100. Ngicyo. Ikibiriti. Yes. Nanjye kuvuge. Sawa. Sakwe sakwe. Dore so aho arengana ibikote bibi. Ikiyoni. Ikivuvu. Sakwe. Okay, dukomereze. Dukomeze ibyo twari turimo sasa. Watubajije igisubizo tugisubize. Twagiye. Inka bakwa umukobwa wasabwe ni inyambo. None iyo ba umugore wasabwe ikira agita ishyo. Ishyo ariko nari inka nyinshi. Ishyo nyine ry'inyambo. Oh, ako nicyo noneho. Njyewe ko mbyumva umukobwa wasabwe bamuha inka y'inyambo imwe, hanyuma noneho umugore wasabwe ko ari n'igihe aba yarabyaye abana bakeneye amata, izo nka wenda zanamufasha mu buzima busanzwe niba nta bushobozi yari afite cyangwa se nta n'akazi yari afite. Urumva rero we bazamuha ishyo kujya ajya abona amata ahagije ku bw'abana no ku bw'umuryango, kuko we afite umuryango wagutse, umuryango wamajije kwaguka, ko yarabyaye arasurwa nyine nk'umuntu wabyaye, abiwabo umugabo abiwabo nyine, urumva we akeneye, niwe ukeneye byinshi kurusha wa mukobwa. Koko n'undi araba akiri umugeni kandi n'ubundi abageni mana baba bafite utuntu twinshi. Neza kujya gusura umugeni, uzi ibintu nariye ntabyo mbabwiye. Ariko nanone wowe ukuntu bivuze ndumva njye atari byo, ahubwo umukobwa basabye yitwaye neza mu gihe yari ari iwabo ntibamuteye inda ngo abyare abo bana, ariko uwo mugore washake yarishingiye, icyo ni icya mbere, ikosa rya mbere arabyara atashingiye, ikosa rya kabiri bitewe n'uko badusobanura niko bimeze, ibyo ni ikosa rya kabiri. Ubwo bivuze ko umukobwa basabye niwe baha inka nyinshi, ariko umugore basabye we ntabwo bamuha inka nyinshi nk'izo baha umugore. Okay, nshatse kumusubiza nanone nyine birumvikana, ariko kugira ngo wa mugore nawe baze kumusaba batanga byanga byakunda baba barasabye imbabazi umuryango igaterana ikabababarira ikabyemera, ni nayo mpamvu bemeye ko izo nkwano zaza zigatangwa. Njyewe ndumva umukobwa ushatse bamuha inyambo, noneho umugore umaze igihe ashatse we bamuha inka nyinshi, kubera bafite inka ishyo ry'inka, nta kindi ndenzaho, afite n'abana. Kandi umunganire mukama abafite abana bakeneye amata bamwishyura inyambo kugira ngo amata. Shukuru nibyo yari. Ndagukubita. Vaka nisubireho. Umukobwa bagiye gukwa bamuha inka y'inyambo, ariko umugore bagiye gukwa we bamuha izindi nkwano ariko zitari inka. None se dukurikije nk'uko bavuga ngo bareba ukuntu witwaye kugira ngo babone kuguha izo nka. None se uwo reka nkwibarize Fiona, ariko ninde wemeza ko yatsinda undi muri mwe? Yatsinda undi muke nyine mu ni njye atsinda Fiona. Nanjye reka nkwibarize. Fiona reka nkwibarize akantu. Mbaza. Uri kuvuga ngo nyine wa mugore umwe wishingiye niwe baha inka nyinshi, ubwo reka mbyite ishyo. Wa mukobwa umwe yubahirije nyine bya bintu biranga abakobwa, kwitonda, kwitwararika, umva kurindira ko iwanyu nyine baza kukujyana, ni wowe nguwo ahubwo baha izo nka. Icyo nicyo kibazo ufite. Okay, kanyigusobanure kugira ngo nabwo bemere ko wa mugore wagiye kubana n'umugabo, urumva tayari maje kuba umugore, kujya ajya kugaruka iwabo nanone yongere abe nk'aho ari umukobwa, yongere nyine bazane inka bamukwe, nuko aba yasabye imbabazi imiryango ikamubabarira, kuko nta kuntu yaza gukwa itamubabariye, itamubabariye se nyine ubwo urumva baza gukwa bajya he? Bagiye gukwa nyine ariko babanje gusaba imbabazi. Abo njyewe uko mbyumva ari umuhango mu muco nyarwanda bita kwirega, barirega bagasaba imbabazi, barirega bagasaba imbabazi bakababarira nyine. Uwo muhango bawita kwirega nyine mu bisanzwe no mu buzima busanzwe. Ari mubyara wanjye yarisingiye gutyo arabyara, amaze kubyara noneho azana umwana aje kumutwereka, aje no kwirega. Bazana ibintu byinshi nyine nk'abantu baje gusura uwo muhango ndetse baranabababarira. Noneho ubukwe bwabo buba nyuma bafite abana babiri b'impanga. Wantwara iki? Usanze ngiye kuvuga igisubizo. Reka nze nyivugire. Kivugira. Umukobwa bagiye gukwa ako kanya bamuha inyambo. Yego. Nawe mugore ntabwo umuntu yatamenya wowe hanze wajya kumenya gute ko yasabye imbabazi. Uwo mugore rero wo byanze sindi mu mubiri cyazarana karirimbo kararenze karame wowe na bagenzi bawe. Yego. Dore ikibazo n'igisubizo ku byo twabazaga. Okay, turi tayari kubyumva. Umukobwa usabwe. Yego. Umukobwa ese bamukwa inka zitwa ngwiki? Bamwe b'abakobwa nimudusubize. Umugore wabyaye ariko bataramukoye bakaba baje kumukwa akobwa izihe nka? Si uko ibibazo byabazaga. Yego. Ni ukuvuga ngo rero muzi inka cyangwa ijambo bakunze kuvuga ku nka ngo kingiriya nka. Nyikinge iba yafungutse. Ariko nuko muzaba mwabimenye tuzashyiramo indi timu itabizi. Ni ukuvuga ngo inka iyo kugira ngo inyana itaza kuyonka cyangwa isazi zitaza kuyikora ku mabere, hari ukuntu bafata ingwa. Ingwa murayizi? Yego. Cyangwa amase bagashyira ku mabere yayo. Barinda bya bindi mbabwiye hejuru. Iyo nka bayita bavuga ko inka ikinze. Kandi iyo nka bakinga ni inka yonsa, ntabwo ari inka itonsa. Babyumva neza? Inka yonsa rero niyo bakwa umugore ikitwa inka, zikitwa inka zikinze. Nizo bakwa umugore. Turi kujyana kubera iki? Banza mbigusobanurire. Kubera iki? Nuko kumuha inka zonsa afite abana aho ni sawa. Murakumvise neza cyane. Aha umukobwa bamukwa amashashi bakongeraho ngo arara imfizi mu mahembe, bivuze ngo ageze kwima. Sinabivuze amashashi. Amashashi arara iki? Imfizi mu mahembe. Bivuze ngo mwese ikibazo cyabatsinze. Ntimwigeze muvuga ngo umukobwa akobwa amashashi, ntimwigeze muvuga ngo umugore akakobwa inka zikinze, sibyo? Yego. Hari uwo mbeshyeye? Okay, amashyire. Yesu we. Kanange kwimvira kamini yamara gahinda. Igikwerere. Sha duwa mbere nanikurikira.